Ni mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega mu mudugudu wa Moza mu kagari ka Kigarama nibwo umugabo witwaga Patrick wari usanzwe akora akazi ko gusenga kuri ubu ngubu bizwi nk'ubuhanuzi yaje gusangwa mu nzu ye yitabye Imana nk'uko bisobanurwa na bamwe mu bari abaturanyi be. Mu gitondo nibwo bamamagaye nanjye nibereye mu kazi barambwira ngo umuturanyi wawe Pasi twabyutse mu gitondo turamukomangira twumva nta muntu uje kudukingurira bari yaranja ngo basa bari yaranjore uburyo binjira mu nzu babona byarangiye none nanjye nta makuru menshi mfite y'uko ninjiye mu nzu kuko narindi mu kazi bakwiyeho bati hariya ubona ko bigaragara hejuru y'inzu ye kuko ntabwo bari kujya kwica umuryango nanone badafite amakuru neza yuko ashobora kuba arimo cyangwa se byagenze gute baciye hejuru y'ibati kugira ngo y'uburyo bworoshye bwo kugira ngo bamenye amakuru akazi ke uko twamumaraga nk'umuturanyi wacu ni ugusengera abantu bya bindi uza abarokore cyane cyane niho nkunda kubibonaho uza uje ngo bagusengere ufite ibibazo cyangwa se urwaye za ndwara nyine tujya twumva hanze bakaza akabasengera abantu nk'aho ngo niwajyaga baza akabasengera akagenda agiye gusengera abandi bitewe n'aho ariho mu bigo by'amashuri hari n'ibigo bimwe na bimwe yajyaga ajya gusengera gutyo nibwo buzima yiberagamo nta kandi kazi karenze yakoraga kuba kandi ari muzima nibwo yambwiye ngo urengo nyine ngo yapfuye pe nange pe birantungura cyane kuba rero yapfuye nange pe nange narimbiza ko nyine izi nyine ko aragwa ariko ndari cyane nyine kuba yapfa ariko nyine ntago nari nzi pe ko nyine bya nange pe byantunguye cyane ku munsi kuba kandi ari muzima kambira ngo umunsi yapfuye yatangaje pe cyane mu gitondo uyu mugabo wa hano mu nzu wenyine afara umudamu ujya umugemurira umuzanira ibiryo yaramaze igihe arwaye kinini pe umudamu wajyaga umugemurira mu gitondo yohereje ari n'uwamukoreraga amasuku yaje asanga araryamye arakomanga ntiyakingura agira ngo nuko wenda arembye cyangwa se akinaniwe aragenda haza kuza uwamugemuriraga nawe araza umwana arakomanga biranga arigendera nyuma haje kuza umuntu uje kumusura ahageze nawe arakomanga biranga ubwo rero twahise nyine dufata icyemezo duhamagara ubuyobozi tubona butinze kuza abana b'abasore bari baje kumusura nibwo bahise bakuraho amabati bacamo hejuru barebye basanga byarangiye bakomeza bagaragaza ko nubundi uyu nyakwigendera yari ariho mu buzima bugoye ngo dore ko yabyuka agaruka ndetse akanarara aruka kuko nubundi yari asanzwe arwaye atameze neza ajyaga akorora amaraso ninjoro akarara hanze yicaye hano nubundi ntabwo yari afite ubuzima bumeze neza muri rusange ntabwo nyine ifite ikibazo cyane nyine iyo bitarakorwa ikibazo gikomeye cyane nyine ahubwo ubushobozi ubuyobozi nimuze vuba vuba nyine bidufashe nyine ariko nyine bamushingura umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Gitega ariwe Mugambire Nsene nawe akomeza asobanura iby'uru rupfu rwa nyakwigendera ndetse abundiriwe no kugira ubutumwa agenera abaturage muri rusange aya makuru nayamenye ariko kugira ngo niyo mpamvu polisi na RIB baje kugira ngo barebe kuko cyane cyane uwo muntu uvugwa ni umunyamahanga ushobora gusanga bibaye ngombwa ko babanza gutanga amatangazo kugira ngo bamenye ko nta miryango ye yabiriho cyane ko ngo yari ari yabaga wenyine ubutumwa twatanga ni ukugerageza ku bantu bakeka ko baba bafite indwara bakivuza hanyuma no kugerageza abantu bakajya bamenyesha imiryango y'abantu batuye kugira ngo igihe bageze ikibazo imiryango yabo ibe yakwitabazwa mu buryo bwo gukemura ikibazo kibaye ni mu gihe twarinze dukubuka muri aka gace uyu murambo wa nyakwigendera ugikomeje kwangirikira muri iyi nzu ariho bamwe mu baturage bavugaga yuko urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda ndetse n'urwa polisi rwakagombye kuba rwaza vuba kugira ngo rujyane uyu murambo ugiye gukorerwa isuzumwa amenyekane icyaba cyamuhitanye Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega ni mu karere ka Rubavu mu mirenge ya Rugerero na Rubavu aho abaturage bavuga ko ubuyobozi buza kubasenyera mu gihe bwo buba butujuje inshingano zabwo impamvu y'ibi ngo bakaba baka ibyemezo byo kubaka autorisation de bâtir ntibabibonere igihe hari n'abavuga ko bimara umwaka batarabibona we nari mfite inzu hariya ku kagari barufite nago nakoze ku parcelle ku kagari ariko inzu zari zishaje zishaje nshaka kugira ngo mvugurure ako ndavuga ndavugurura mu kuri ngura njya kunani ku karere ikinyamaguru nani igihangombwa cyamaze umwaka naratanze n'amafaranga yo kuvugurura kije
kije naciwe n'amafaranga menshi kuko bageze aho bafata abamasongo ngo ngomba kubaka ngo cyangombwa nasaba ababishinzwe ko bajya baratworohereza niba umuntu atanze ayo mafaranga kigaza kibakamenya ko bagomba kugira ngo bagereze umuturage yubake gihari kuko cyagenda kikabayo kandi arano ubuzima tuba turimo n'abana no gupanga biraturushye wari ufite agapariseri kawe ni ngombwa kubaka serivisi itariza tungana neza mukamusaba iki noneho kuzatungana bukaje barabyaga aho umunyamakuru wa BTN TV yageze mu murenge wa Rubavu yasanze abaturage bashungereye hari n'abapolisi imbere yabo basenyaga inzu ngo yubatswe nta cyangombwa gusangirayo avuga ko azi ko ari amakosa yakoze ariko ngo yari yarasabye cyangombwa kimwemerera kubaka amara mezi atatu yose atarakibona bitewe nuko yakodeshaga bari baramuhaye iminsi yo kuba yimutse ahitamo kubaka no kwimukira muri iyi nzu itari uzura kandi bagenda bakababwira ngo biracyari muri systeme ntibiraboneka ubwo mwemaze kingana gite mutegereje cyangombwa twatumaze hafa amezi atatu dutegereje cyangombwa ngo muri systeme niba ndabwiye ko kubiri muri systeme n'abayobozi ba hano nyine none baramutse bayisenye murabona mwabaho umutuzo twabaho dute se nyine nawe rero abana dufite nese twe twishimiye kuba mu nzi meze gutya twabaho bashaka ko nyine tugenda tukonye tukaba imbobo wenda hari nibyo bashaka ikibazo dufite ni ikibazo nyine cyo kuza kudusenyera ngo twubatse ngo bitemewe ngo hano ngo twubatse ngo nta cyangombwa kandi nge nabasabye imbabazi mbabwiye ko cyangombwa ndirimo kugishaka bambwira ko bitarajya muri systeme ako nibyo muri systeme bazahita bampa cyangombwa kubona icyangombwa nyine kuko bavuga ngo ntabwo birajya muri systeme ibyo nibyo bitugora bigatuma dukora n'ibi byose ubwo rero ni ukuvuga ngo nyine uragisaba wajya wategereza kuvuga ngo bazakiguha bakakubwira ko bitarajya muri systeme nyine abayinjene bashinzwe kubisaba nari hanze kuko nari mu nzu y'abandi naho bampaye preavis biba ngombwa ko nimukira mu nzu yanjye nari maze kurangiza none uyu munsi dore ukuntu bayigenje baraje yose bayiroha hasi n'abana njye baryamye tugiye tubasosora mu matafari n'abana banjye baryamye n'ibintu byanjye byose byangiritse sindanamenya no kugira kuri isaha ngo mbese hari icyo nabuze mu nzu sindabimenye nyine hari icyo twibaza kubera icyo mufata umwanzuro wo kugira ngo mwubake ni uko kubona icyangombwa biba bitatworoheye kandi nyine wumva tubisaka tuba kubiki biri muri systeme bagiye kugira gutegereza ngo babishyire muri systeme ubundi so uwo muntu waguhaye amafaranga avansi y'umujije 20 ukamusigaramo 80 ni umukozi w'akarere bya binyuze mu muco wa ni umwenjeniyeri yishinze gushaka amantu za motorisation de batiri ashanzwe ajya ashakira n'ubusanzwe asanzwe ashaka motorisation de batiri aha basenyaga inzu nyiri inzu yahise afungwa yambikwa amapingu aho tutamenya aho bamwerekeje niba bamujyanye muri ribu cyangwa niba bamujyanye mu kigo cy'inzererezi cya Nyabushongo kuko twaganiriye akaba ari umugore we avuga kuri iki kibazo umuyobozi w'akarere ka Rubavu Kambogiri Defense ntiyemeye cyangwa ngo ahakane ko kidahari ahubwo yatwandikiye message ivuga ngo ikibazo kuki batakigaragaje mu nteko z'abaturage anatubaza niba abaturage bafite iki kibazo ari bangahe nyuma tubwira ko aza kuduhamagara birangira ataduhamagaye ni mu gihe twari twamuhamagaye ntigitaba telefone yigendanwa ni kenshi mu karere ka Rubavu habaho kugongana kw'abaturage n'abayobozi aho abaturage bubaka nta byangombwa bibibemerera ubuyobozi nabwo bukaza bushe gusenya dore ko iki kibazo nanone cyari giherutse muri iyi mirenge ya Rubavu na Rugerero ndetse ba nyiramazu bagafungirwa mu kigo cy'inzererezi cya Nyabushongo ari naho byavuzwe ko gitifu umurenge wa Rubavu yakubise umuturage Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda. Nirimbiri herere mu kagari ka Matimba bamwe mu baturage basanzwe barikoresha bavuga ko ngo bishyuraga 5,000 by'amafaranga y'u Rwanda ariko nyuma yaho ngo irimbiri kaza kwegurirwa umushoramari aho ibiciro ngo byahise bihinduka ndetse birikuba kuri ubu ngubu ngo kugira ngo ubashe kuba washyinguramo wawe mu gihe wagize ibyago usabwa kwishyura amafaranga 30,000 y'u Rwanda bamwe mu baturage bakoresha irimbi bakavuga ko bitagakwiye dore ko abiganjemo rubanda rugufi bavuga ko aya mafaranga batabasha kuyabona cyane ko ibyago ngo bidate guza bundi nirimbi y'umurenge wa Matimba bundi ryari rya leta bavuye muri iminsi bagiye gura umushoramari umushoramari washyize mbishoro udafite ko pe imvu udafite umuntu atujye kugiye yishyura
n'umuntu washora kumwishyira mu nzu ukabambuga niba ukamukingirana akabura mu nzu n'ubwo samugaye n'umugiye ashora no kumara kimwe n'ibintu bitanu nkozo n'ubwo sibe n'umufite umuvandimwe wanjye agapfa cyangwa umwana wanjye agapfa tafite ibyo byo kugura iryo rimbi si ukumukira mu nzu agapfa ubu n'umuntu nini bagapfa kabiri ugupfa kabiri nk'amakara ugupfa kabiri nk'amakara n'ubwo se niba apfuye nkabura iki ukuntu namugeza arakurya kujya ajya kwiruhukira haguma mu nzu kasugundo bamufashije iki ariko isaha iki cyo cyambere cya badusaga 5000 none bakubye na gatandatu manza biba 30 nta busobanuro twe twabona buhamye kuko none ibyo bintu byaje muri leta tutabizi ngo ni gwiyemeza mirimo gusa kuko barakwaka 30000 nanga se 40 gutyo ugasanga ntahuri basanga umuntu wawe agiye aho ngaho akiraho ngaho abantu bose bakaza bagatenya amafaranga kugira ngo bagufashe nk'umuntu umukene bagufashe kugira ngo wa muntu ajye kwirinda none se niba umukene bamuca 30000 ntahakura kugira ngo ushingure umuntu wawe bigomba kugira icyo ugurisha ntacyo ufite wagurisha iki kugira ngo uwo muntu wawe ashingurwe 30000 kugeza isaha nta mukene wabyigondera niyo mpamvu nyine umukene azajya apfa mpenda umuntu akanamunaga no mwiriba ukacaho kwigendera none si ibyo nk'izi saha njyewe mbaje ngo 30000 sinabikwereka ntacyo mfite nagurisha byibuze ngo uwo muntu ngire nte mushyingure ndanacumbitse benda ubwo se sinanamutama nkigendera mu gihe ngo hatabayeho ibiganiro ngo babashe kuba basubizwa ku biciro bahoze bishyura mbere ngo bazafata umwanzuro wo kongera gushyingura mu ngo zabo nubwo nabyo ngo bitemewe ni uko baringaniza abantu ntabwo abantu twese tungana mu rwanda hariho abakire hariho abakene bagabanyirizwa cyangwa se nabwo bakabikuraho ibyifuzo ni ugusubiza kuri 5 nibura kugira ngo umuntu ajye agera ku 7 nangwa se duzasubire kwihambira ku masambu aya mafaranga 30000 baka ngo usanga benshi batabasha kuyabona mu gihe bagize ibyago cyakoze ngo bakiyambaza inshuti n'abaturanyi bagaterateranya bakabasha kuyabona ariko nanone ngo ubashije kuyabona usanga atabona amafaranga yo gukodesha imodoka ibituma benshi mu batuye muri aka gace usanga batwara imirambo y'abitabye Imana ku magare bayihambiriyeho ariko bakavuga ko nabo batabyishimira ndetse ngo babikora nk'amaburakindi ibi byatumye twifuza kuvugisha umushoramari bavuga ko yeguriwe iririmbi ngo tumubaze icyatumye ibi biciro bituma bagira ntibyadukundira dore ko n'ubuyobozi bw'uyu murenge riherereyemo nabwo tutabashije kuvugana nabwo gusa inkuru tukaba tuzakomeza kuyikurikirana mu gihe hagize igitangazwa ku byifuzo by'abo baturage tukazayigarukaho mu makuru yacu ataha Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare.